witwa MUTESI Jolly yaje kuza kuba yakuzuza inzu ihagaze miliyari y'amafaranga y'u Rwanda hano mu mujyi wa Kigali. Ibyo abantu bari gukomeza kugenda bibaza nimba aya mafaranga yaba ari aya Rugumi Saide cyangwa se nimba yaba ari aya Diamond Platinumz, ariko ibyo byose nibyo tugiye kugarukaho muri iki kiganiro. Ariko mbere yuko dutangira, banza urebe ibyo MUTESI Jolly abahugiyemo mu kubaka inzu, hanyuma urebe nibyo aba bana b'abakobwa bo babahugiyemo, hanyuma umbwire ngo bizarangira gute. Banza urebe ino video y'aba bana b'abakobwa, hanyuma ndaje duhite dutangira ikiganiro nkubwira neza neza aho iyi nzu ya MUTESI Jolly amafaranga yayakomoye. Banza uremve. Umuntu yaminiya ndahari ku bwawe nguha umupfuri rwose, baguhe neza kubyifuza politike uzashaka nzazikora man, ariko ndangize ndabyifuza pe cyane ko abandi bana bararangiza bakaza kambwira ati njyewe namuhungu ndongoye neza ndarangiza, mwumve shyari riranyishe umushiha man, nanjye ndabikeneye. kumva umeze ukunda nzarangiza bigenze ute? nyenda twizeye yuko bagiye kudukurikirana muri iyi minsi, agiye kuzavuga turi amukobwa ngenda mushaka mumene bimeze, ngewe mumure nawe mwemeze hahandi avuga ati umupuri. Noneho ngewe uzisi ikintu kinambabaza, hari iyo ngewe yasinzongera no gutaka bari kundongora, hari igihe utakira umuntu akagira ngo uri kumwemeza, uri kumva cyari kuryoherwa, akagira ngo nyine nahanishije ngewe ntabwo wenda kuryoherwa nawe naryohewe pe, ariko rwose umuntu nakahita narangiza akurikijwe n'uburyo uri gutaka mamanya, akahita barangiza avuga ati na baby namwemeje wapi mani. Umuntu ataka ari kutamwemeje iyo mboro yawe nta kintu bayakoze, ubwo nyine no kugira ngo ibyishimo cyo kintu dutatsa pe. Ngewe no kuri kamera bazi ko naba nataka uburyo nakabaze turi kumwe nyine rwose, ngewe kugira ngo nakire umuntu neza umuntu azaba yankureye akazi, wa muntu uzaba yankureye akazi pe. ndabyumva neza ngewe aho bagine gutaka bifasha umugabo, bimufasha iki kurangiza rwose ko yumva yaryohewe. Hako hari n'abagabo bataka, ni ukuri kw'Imana hari abagabo bataka akujya mu matwi akabira Kizo Empire. Yes, bakunzi ba Kizo Empire, ni munyemerere n'ubundi tugaruke kuri no nkuru yakomeje kugenda izenguruka ku mbuga nkoranyambaga, aho abantu bari gukomeza kugenda bibaza kuri ino nzu ya MUTESI Jolly yujuje yaje kuza kuba yagaragara ku mbuga nkoranyambaga, ariko nyamara we atabigezemo ubushake. Ushobora kwibaza ngo ese iyi nzu MUTESI Jolly yayubatse ryari, ayifatanyije nande cyangwa ni wowe nyirubwite uyiyubakiye? Ese ubundi ino nzu yubatse hehe, itwaye amafaranga angana gute? Ibyo byose rero nibyo ngiye kugusobanura muri iki kiganiro. Ndagira ngo wowe untize umwanya, hanyuma ngusobanurire kuri buri kimwe gifite aho gihuriye n'iyi nkuru y'inyubako ya MUTESI Jolly yakataraboneka, yaje kuza kuba yiyongera n'ubundi mu zindi nyubako z'abana b'abakobwa bari hano hanze, dore ko hari abakomeje kugenda bavuga ko ngo iyi ngiyi ariyo ihise iba iya mbere. Hanyuma rero ndagira ngo muntiza akanya gato, mwicare muntiza amatwi, hanyuma mbabwire kuri buri kimwe gifite aho gihuriye n'iyi nyubako. Uyu mukobwa bamwita Miss MUTESI Jolly. Uyu ni umwe mu bakobwa biyubashye cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze y'u Rwanda. Ni umwe mu bashobora kuba bavuga rikijyana, cyangwa se ni umwe mu bantu bavugana n'abayobozi bakomeye baba bo mu gihugu ndetse no hanze yacyo, kubera ubwenge bwe ndetse na speech ze zirimo ubwenge n'icyubahiro byinshi. Mbese nyine ni umukobwa ugombwa icyubahiro. Uyu Miss MUTESI Jolly rero ngira ngo yitabiriye ibijyanye na nyampinga w'u Rwanda cyangwa se Miss Rwanda, ndetse biza no kugeraho araritsindira, yambara ikamba rya Miss Nyampinga 2016 ubwo yabaga Miss Rwanda 2016. Yego, nyuma aza gushaka kuba yaba perezida w'iri rushanwa, ariko ntago byakunze kubera ko iryo rushanwa ryahise rihagarara. Gusa amakuru mfite nuko ngo bishobora kuba byarongeye biratangira vuba, turongera kuba twabona amarushanwa y'abanyampinga bahize abandi
ku bwiza. Hanyuma rero uyu Miss Mutesi Jolly yakomeje uturimo tw'amaboko n'ibindi bisa nkabyo, akomeza kugenda ahura n'ibyamamare bigiye bitandukanye, aho abantu bakomezaga kugenda bavuga ngo Miss Mutesi Jolly ari mu rukundo n'uwitwa Diamond Platnumz. Nyuma yaho tujya twumva ngo ari mu rukundo n'uwitwa Kayine Muhozi Rugaba generali, ubwo akaba ari umwana wa Perezida Yoweri Kaguta Museveni. Nyuma tuza kumva nanone ngo ari mu rukundo n'uwitwa Lugumi Saidi, umusaza wo mu gihugu cya Tanzania ucuruza bunduki cyangwa se ucuruza imbunda. Uwo ngo hakaba hari n'amakuru avuga ko ngo bashobora kuba ari we bazabana cyangwa se ari we uzamubera umugabo, ariko nanone bakagenda babishyiramo gutebya kwinshi bavuga ngo uriya yaba ari umusaza, ariko nyamara burya gusaza ni mu mutwe. Ngira ngo no mu minsi ishize uwitwa Lugumi Saidi yaturutse mu gihugu cya Tanzania aza hano mu Rwanda aje gusura uwitwa Mutesi Jolly. Hanyuma rero ubwo ibyo byose byabaga, umwana w'umukobwa yabaga yituje yipoweye, werema arakurikirana ibijyanye n'umushinga wo kubaka inzu ye. Iyo akaba ari inzu itwaye hagati ya miliyari imwe y'amafaranga y'u Rwanda ndetse na miliyari 3. Amafaranga ari hagati aho ngaho, hagati ya miliyari imwe y'amafaranga y'u Rwanda. Ubwo iyo tuvuze miliyari imwe, ubwo aba ari miliyoni. Sinzi nimba mubyumvise neza. Fata miliyoni imwe, miliyoni ebyiri, miliyoni 10, miliyoni 50, miliyoni 100, miliyoni 200, miliyoni 300, miliyoni 700, miliyoni 800, miliyoni 900, miliyoni 999. Ubwo haba haburaho amafaranga menshi cyane. Miliyoni 999 n'ibice 9. Ubwo tayari miliyari ukaba urayigejeje. Mwibuka ko hari umwe mu bayobozi, niba atari minisitiri, niba nibuka neza, bampora iki, ngira ngo niwe muntu wigeze guserebura ko afite amafaranga agera kuri miliyari. Niwe muntu wenyine wabisereburiye hano mu Rwanda. Ubu noneho kuri ino nshuro tubonye undi mukobwa ufite amafaranga arenze ayo ngayo. So rero Miss Mutesi Jolly rero akaba yujuje inzu y'akataraboneka. Ni inzu ya etage iherereye hano Kibagabaga mu murenge wa Kimironko cyangwa wa Kinyinya, kubera ko bihana imbibi gusa nyine, ariko iyo nzu iri muri Kibagabaga. Ubwo Kibagabaga hari agace kamwe gafata ku murenge wa Kinyinya, hakagira n'akandi gafata ku murenge wa Kimironko. Ubwo inzu rero iri hagati aho ngaho neza n'ubundi mu bakire. Iyo tuvuze Kibagabaga uhita wumva mu basirimu cyane cyangwa se mu bakire. N'ubundi hahana imbibi na Nyarutarama ujya wumva. Ubwo murumva neza ko rero n'ubundi abahuje amannyo bagomba kogana nta kabuza. Uyu Mutesi Jolly rero iyi nzu ye ikaba ari inzu igeretse kabiri ndetse na nivo yo hasi. Ubwo byumvikane neza ko ari nivo 3. Hari nivo yo hasi aho dukunze twita cave, hakaba n'izindi ebyiri ziri hejuru. Ubwo zikaba ari inzu 3 zigerekeranye. Iyi nzu kandi ifite piscine, ikagira pariking nini cyane, ikagira nandi ama annexe, ngira ngo uri buze kubibona hano ku mashusho. Ni inzu nziza cyane rero yakomeje kugenda itangaza abantu bari kwibaza, ese Mutesi Jolly ubundi akora iki? Aya mafaranga yakura he? Ese na yaba bagabo bavugwa nawe mu rukundo bakomeje kugenda bayamuha, cyangwa hari ahandi hantu akomora amafaranga? Ibyo ngibyo ntabwo wenda twajya kumenya aho ayakura, kubera ko n'akazi ke ntabwo kazwi. Nubwo tubona akoresha ubwenge bwinshi, ariko nta kazi k'amaboko tuzi agira, uretse kuba gusa yaritabiriye Nyampinga w'u Rwanda. Nta bindi tumuziho, nta nzu y'imideli tuzi, mbese nyine ntabwo umutungo we dushobora kuba twamenya ahantu ukomoka. Ushobora no gusanga ari abo ba Lugumi cyangwa abo ba Diamond cyangwa abo ba Muhozi bayamuha. Ibyo ngibyo wenda ntabwo twabimenya, ariko nanone babaye banayamuha birumvikana ko ako nako kaba ari akazi, kubera ko ndakeka hari impamvu baba bayamuha. Ahubwo nk'abandi bakobwa nabo sinzi impamvu batagira ibyo bakora kugira ngo nabe baba babona amafaranga angana kuriya, ahubwo ugasanga bo barimo barivugira ibindi. Ngira ngo rero uyu Miss Mutesi Jolly yiyongereye n'ubundi ku mukobwa bita Ariya Kuru, nawe wujuje inzu y'umuturirwa, ndetse n'uwitwa Kate Bashabe nawe wujuje inzu y'umuturirwa, n'abandi benshi bagiye batandukanye hano mu Rwanda. Dufite abana b'abakobwa basa nkaho bacecetse ariko bafite amafaranga, ariko ayo mafaranga wajya kureba ukabona nta kazi. Kuko nka Kate Bashabe uretse Rahura, iriya kampani ya Rahura icuruza amakayi,
nta kindi kintu turamenya ashobora kuba akora cyamwinjiriza amafaranga yo kuzuza itaje, ariko ubwo nuko wenda tuba tutarabijyamo cyane cyangwa se ntibinatureba, ariko bibaye ari bitureba twajya tunamenya naho amafaranga ava. Gusa nyine twebwe tubona ibyo batweretse, ushobora kuba ari n'abashumba banaragiye ntawamenya, ushobora no gusanga iriya nzu wenda ari iya Lugumi Saidi ntawamenya. Gusa igihari nuko twe twabonye uwitwa MUTESI Jolly ari we urimo urayenjoyinga cyangwa se urimo urayishimira. So nuko rero ibya MUTESI Jolly ndetse n'inyubako yakomeje kuvugisha abantu benshi cyane. Reka mbabwire nti mujye mumenya izanyu, kubera ko MUTESI Jolly cyangwa se n'abandi bakobwa hano hanze bafite amafaranga, bafite uburyo bayabonamo bishobora kuza kuba byagora cyane ku basore, kubera ko akenshi usanga abasaza bayakoreye twe tutaranavuka, ubu usanga barayibikiye abana b'abakobwa bari kubyiruka, hanyuma bamara kubabona bameze neza bagahita bayababundagazaho tutitaye ku byo barimo baragura. Ni munyemerere rero hano nse nkushyiraho akadomo, hanyuma twongere tuze kugaruka n'ubundi ku zindi nkuru zigiye zitandukanye. Murabizi hano kuri Kizo Empire ntabwo turya indimi, ukuri turakuvuga, ikinyuma tukakivuga, ibi byose tukaba tubikorera kubaka, ntabwo tubikorera gusenya. Ubu nkino nkuru ya MUTESI Jolly ushobora kumva nta kintu kirimo, ariko icyo nakubwira hano tuba dukebuye babana b'abakobwa birirwa ku mbuga nkoranyambaga bavuga ibijyanye n'imipuri n'ibindi biki, ugasanga umwana w'umukobwa aravuze ngo ngiye kuva nabaho sindarangiza, ibyo byonyine ugasanga ari kwirirwa yirukanka imihanda ngo ashaka ngo uzabimukorera akarangiza, mu gihe abandi bo baba bahugiye hehe mu kazi cyangwa se mu kubaka imiturirwa nk'iyi ngiyi. So rero reka mbashimire cyane, hatazagera untera amabuye, kubera ko buriya ikibi cyose kiba kibereyeho kwigisha, ndetse n'icyiza cyose kiba kibereyeho kwigisha. Niyo mpamvu inkuru nk'izi ngizi ziba zigomba kugira icyo zigusigira, nawe ukareba uburyo wahindura icyiciro ukava mu rwego rumwe ukajya mu rundi, nta mpamvu yo guhora mu bidafite umumaro. Ndabashimiye cyane rero, njye wumvaga n'ubundi ni Kizo nk'ibisanzwe, iyi ni Kizo Empire, ibiganiro byacu nakagaruka, hasta la vista.